aye ntanga nange mwakazi ko ntabwo nayikora yose iva uradufasha udushyire rwa rwandiko rwa observer kuri screen hanyuma dore kuri dusomera ngiyewe ndajya ngerageza kubishyira mu kinyarwanda noneho Scovia harajya yumva shidikanya dore ngo nawe burango yaragenze Scovia aha yaragenze arabona se ubyo kubona bo biretse byo bijyandana n'imyaka burya kuba inararivonye bijyana n'imyaka ariko yaragenze ahubwo wigeze ubona hari ijisho rye rireba nabi wenda yaranabonye wasomye deri Dekason ni ikinyamakuru The Observer iki kinyamakuru rero kikaba gisohora inkuru za buri cyumweru iyi ngiyi ikaba yarasohotse ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 ifite umutwe uvuga ngo presence of President Tshisekedi in Kigali but absence at the commemoration ceremony of the 30th anniversary of genocide in Rwanda. Perezida Tshisekedi yaba yarageze I Kigali. Oya, Perezida Tshisekedi muri Kigali ariko ntiyagaragara mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi. Akakomeza rero havuga ati this weekend April 6 2024 the Rwandan authorities organized a large ceremony to commemorate the 30th anniversary of the horrible tragedy of the genocide in Rwanda. Mhm. Rwanda byumvise ra? Wabyumvise. Ngo ati nyine ubuyobozi bukuru bw'u Rwanda bwoganizinze cyangwa se bwateguye ibirori byo kwiziza cyangwa kwibuka apana kwiziza. Kwibuka kunshuro ya 30 genocide yakorewe abatu akaga tragedy of the genocide in Rwanda akaga kaje cyangwa se genocide y'abanyarwanda genocide buretse genocide of what in Rwanda in bitandukanye na of abapfobya bavuga genocide of Rwanda naho genocide in Rwanda ni umunyamakuru ni umunyamakuru uri kurwana n'amagambo make ni genocide mu Rwanda so igakomeza ivuga iti the event was marked by the presence of several world leaders who came to show their solidarity with the Rwandan people. No muhango wari witabiriwe n'abayobozi batandukanye bakuru ku nzego z'isi bari bavuye imihanda yose baje gufata urwanda mu abanyarwanda mu mugongo. The event has squeezed the curiosity of the countries in the region in the world such as a surprise landing of the president of the Democratic Republic of Congo Felix Antoine Tshisekedi at Kigali Airport. No muhango waranzwe no gutungurwa bitewe n'abashitsi bazaga bititezwe muri hakaba indege yatunguranye ya perezida Gisegeti yaguye ku butaka bw'u Rwanda icyo boretse gato amwe ku kibuga cy'indege icyo nshaka kubaza umunyamakuru avuga ko yatunguye nde yatunguranye nange naratunguye of course yatunguye nde nyumva nyine cyatumye avuga ko bitunguranye we uravuga ko ari umuhango waranzwe na surprise while his country is going through a difficult period following the growing insecurity in the eastern east of the country where the rebel movement that he says is a branch of Rwandan army that aims to destabilize the Congo territory and take advantage of minerals nge nange mbabwire mwavuze ko ibyo nte mbabwire hano hari inkuru amakuru mashya avugwa kuri Kiseke uratuyobeje hano iyo nindi ni inkuru ihangane wivanga ibura rya Kisekedi ibura rya Kisekedi no kuza mu Rwanda ni inkuru ebyiri none se nyine ntago bari bazaho ari kuko yaje mu Rwanda reka rero tubanze reka ngiye mbanze mbari yo kugera mu Rwanda nawe uraza kuba ari yo nawe urabara yo kubura umva rero hano hehe ahangaha rero rataravuze ngo impamvu harimo gutungurwa nuko bari bari maze iminsi bera mu burasirazuba bwa Kongo kandi Gisegeti akaba dahwema kuvuga ko abamurwanya ari ishami ry'u Rwanda noneho iki kinyamakuru kikavuga ngo rugamije kujya kwiyibira yamabuye y'agaciro iki kinyamakuru kikavuga ngo our sources within Rwandan intelligence services say that the Congolese president was on Rwandan soil last weekend amakuru inkomoko y'amakuru yacu isoko y'amakuru yacu mu Rwanda dufite mu bakora mu butasi bw'u Rwanda batubwiye ko perezida wa Kongo koko yari mu Rwanda yari ku butaka bw'u Rwanda mu mpera z'icyumweru gishize kigakomeza kivuga kiti and point out the plane chartered by the president of Democratic Republic of Congo
has suddenly landed at Kigali International Airport with President Tshisekedi on board, but then left after the refusal of Rwandan officials who did not accept this improvised visit, according to the Rwandan Immigration Office. Ye amakuru yakuye ku muntu ukora muri immigration yo mu Rwanda namuteje ibyago pe oyi byago byo biraje ubu immigration y'u Rwanda niba barimo barayisaka nk'uko reba winje presidence y'igihugu cyari cyo ngo rwose ngo yabwiye ubuzava ko Gisegeti ngo yageze mu Rwanda batamwitegu batabyiteze noneho ahageze bahera ko baramubwira bati rero vuga uvuye aha ntabwo twari twiteze kuza nta mpamvu yo kugera ku rwibutso ye hanyuma rero ngo hariya hirya however hakavuga ati however the intelligence source from the Rwandan president confirms to us that the Congolese president met his South African counterpart Cyril Ramaphosa in Kigali information also confirmed by the South African security services. Yeah. Hanyuma rero yasoko yacu y'umuntu ukora mu birutsiro ngo yarababwiye ngo mu byukuri ngo Gisegeti yarahageze n'imbeshyerwe yaje guhura na Cyril Ramaphosa mu mujyi wa Kigali. Nkuko babikesha intelligence yo muri South Africa. Yeah, African security service. Noneho agakomeza havuga ati he also had discussions with a higher level American delegations present in Rwanda as well as with Rwandan political and military figures. Oti? Ndatakaye. Akunga kukutonde. Ati? Eka ngasubire. Ye. Turagafatikanya rero. Ye. Ngo, he also had discussions with high level American delegations. Yagiranye ibiganiro n'abanyapolitiki bo muri Amerika ibyatsinda ry'abayobozi. Ryatsinda ry'abayobozi bakuru bo muri Amerika bari mu Rwanda. Abakuru. Ye hari nk'abakuru nyine high level ego present ye as well as Rwandan political and military figures harimo n'abanyapolitike bo mu Rwanda bari mwabo mu biturika eha akoga kukavuze neza but he did not meet ariko ntabwo yahuye na President Kagame ye byo nibihagije turayirangiza okay turayirangiza. A fact to point out is that nothing official is filtered from the visit. Igihari nuko nta kintu na kimwe kigendanye n'uruzinduko rwa Gisegeti bashatse ko gisohoka. Murabivuga nk'abanyamurenge nk'abikunda. Everything happened in absolute discretion. Ibintu byose byabaye mu ibanga rikomeye aricyo bise illustrative photo by Kawuma agafoto kakoreshejwe. Karagafata urakareba uramureba dore ngiri indege ngiriya Gisegeti nguriya Gisegeti kuri kwitapa itukura red carpet urabona babandi wabazi manitse gutya nka baba y'Isiraheli banze kuririmbira mu bihugu by'amahanga kandi bariya n'abu Rwanda kwafataga inangaza cyo haleluya muretse gato nikorasha muretse giye nkore comment kadusaze utarakora ikorere rimwe kuriya foto umuntu uri kubuhanga bw'ibyuma na dushakira ifoto y'undi mu president bakiriye turebe niba abasirikare bahari na background havuyemo indege indege ntizasa ariko iyi ndege ntabwo avuze ko ari iyuwa munsi niyo mpamvu ku ifoto banditseho nyine ngo ifoto illustrative photo by Kawuma yakaga foto nako gufasha kumvisha naringize ngo baravuga ngo ifoto ni iki ga no hakurya rero ngo the reason for this visit remain so far unknown mu byukuri impamvu y'uruzinduko rwa Gisegeti rwari rutunguranye ntabwo yamenyekanye improvised or vomited urumva it remains to be seen. But Congolese President Felix Antoine Tshisekedi remains the great absentee. Yego. Impamvu yo kuza kwatunguranye n'ibyamenyekanye ari nayo mpamvu n'inkuru ye yo kugera I Kigali yabaye nyine yagaragaye nk'udahari. Remains absentee. Yakomeje kumera nk'utarageze I Kigali yari yasibye yarahari yitabiriye. In this commemorative ceremony of the 30th anniversary of the genocide in Rwanda, despite
his presence on the Rwandan territory. Kabone nubwo yageze ku butaka bw'u Rwanda ntabwo yageze abandi bayobozi bari bari mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi ariko bitavuze ko atarari Kigali ariko impamvu yabyo ni yitaramenyekanye singiye inkuru sinabwe ki inkuru nzayibara oya ni inkuru ya yahuye muru yaha niki ya kimenyetso nabuze mu byuzuzi inkuru yahuye na Cyril Ramaphosa tu ntabwo bagombaga urabona batage esa kuza bakongomani kuntu bahinda ariko kuta katavuka kama ishimwe mbabari nushirire kamera kuri Mutesi avuge kuko tudutwenge twe turaganira nk'umuntu ushigaje kumanika amaboko tukamusengera nka kumwe mukirizi yutsinzwe n'ibyaha manika amaboko bari minota isigaye nkavuga ya nkuru yihari iyo mubyeyi uyu wazanye undi kora ko mane kuri iyo bitutugenda niko nta ukurikije kuna bakongomani bahurura gisegeti yaza kuba Ramaphosa uko yaje mu Rwanda gatavuga ati nukuri kw'Imana ibintu ndabyumvise na zira FDL tugomba kuzirasa n'abasirikare bacu tukabacyura tugashaka igisubizo cya politiki iri jambo nimba umujenerali wo muri Algeria za mu Rwanda abakongomani bakavuga Rwanda rwasinya amasezerano na Union Europeenne abakongomani bakavuga ntabwo uyu munsi Ramaphosa amagambo yavuze abakongomani bari kuba bataravuga ntabwo ibihugu bigera muri bindwi bya Sadeke byari hano mu Rwanda ntabwo abakongomani bari kuba bataravuga perezida wa Mauritius oya uwitwa Andry Rajoelina nuwa ni kiriya gihugu gituranye cha Madagascar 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 yaje mu Rwanda mu cyumweru kimwe hazana na Nyusi icyo gihe kisekedi yaravuze ati u Rwanda ruri kutuzenguruka rwaduciye inyuma ati none ibihugu bya Sadeke byose byashiriye mu Rwanda u Rwanda batwefritiye batwinjiriye uje musi gisegete ari kuba taravuga muri Kongo ahubwo abakongomani kuko bahaza ubwenge impamvu taravuga haja ndi makuru nyuma yuko abantu batangiye bavuga uyu munyamakuru nawe kuvuga ibi nuko bavuga ko batamubonye wabo atarimo kugaragara nta nicyo avuga ariko amakuru avuga ko umuvandimwe yarwaye mu Bubiligi akaba yagiye kwivuza uyu munyamakuru uvuga ko yazi Kigali kandi umuntu arwariye mu Bubiligi niyo mpamvu mvuga ngo ibyo yavugaga nta kintu kirimo nawe ni nkatwe twibaza ngo yaraje ntiyaje ahubwo uyu mwanditsi w'iki kinyamakuru yateye nko mu gihuru nka bya bindi bya perezida bya minisitiri w'ubanyi n'amahanga wo muri Kongo avuga ngo Kabila niba muvuga ko atabuze niyigaragaze noneho wumvishije koti ko abo yakotinze yavuze bande kavuga ngo nabantu yumvise ngo bo mu nzego inzego yavuze intelligence none se iyes na duye raporo yabonye avuga na intelligence ya South Africa none se ngewe nica nkavuga ngo makuru nkura ku muntu wizewe uwo muntu umunyamakuru yemerewe kumuvuga hari cyangwa adahari wabwirwa n'iki cyavuga ari ku munyamakuru we niye nyunga afite mu kubeshya avuga rero urabona iki nyamakuru cyo kidasomwa ku isi hose na uri mu bamusoma ariko sinemeza ko yabeshye ashobora kuba ibyo avuga kuko yarabyumvise ariko hari n'indi nkuru turi bwirengagize ko hari indi nkuru ivuga ko mu perezida wa Kongo yagiye mu Bubiligi kwivuza na RTB yarabitangaje yuko ari mu Rwanda nyuma irivuguruza y'ababirigi RTB ni ikinyamakuru cy'ababirigi cyatangaje ko uri yawe yakoze stand up ahagaze inyuma yacu muri nuzo icyamubayeho yakoze stand up y'iyo nkuru ahagaze inyuma yanyu mu Rwanda yari mu Rwanda icyamubayeho yumvise baye musi bavuga ngo ngonya kuba perezida wa Kongo arinjiye ntiyamenya ngo ni Kongo yihe baravugaga Brazzaville wagira ngo ni Kinshasa ariko nyuma yaho hagira ate arivuguruza hasigaye iminota ine yose dutware kuri yango urumva mfite indi nkuru